kuva igice cya 11. Mose aburira Farawo ibyo kwicwa kw'abana b'imfura. Uwiteka abwira Mose ati, hasigaye icyago kimwe nzatera Farawo n'Abanyegiputa, hanyuma zabareka mugende. Nabareka by'ukuri no kwirukana zabirukana. None bwira abantu, umugabo wese asaba umuturanyi we n'umugore we asaba umugore we w'umuturanyi we, basaba ibintu by'ifeza n'ibintu by'izahabu, Uwiteka aha ubwo bwoko kukirira umugisha ku Banyegiputa. Na Mose ubwe yari umunyacyubahiro cyinshi mu gihugu cya Egiputa, mu maso y'abagaragu ba Farawo no mu maso y'abandi bantu. Mose aravuga ati, Uwiteka aravuze ati, nko mu gicuku nzanyura hagati muri Egiputa, abana b'ifura bose bo mu gihugu cya Egiputa bapfe, uhere ku mfura ya Farawo wicara ku ntebe y'ubwami ukageza ku mfura y'umuja w'umusyi, kandi n'uburiza bwose bw'amatungo buzapfa. Hazaba umuborogo mwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose utigeze kubaho, kandi ntihazongera kuba nk'uwo. Ariko mu Bisirayeli nta n'umwe imbwa izamokera mu bantu cyangwa mu matungo, kugira ngo mumenye ku Uwiteka yatandukanije Abanyegiputa n'Abisirayeli. Kandi aba bagaragu bawe bose bazamanuka bansange bamfukamire, bambwire bati, va mu gihugu ujyana abantu bose bagukurikiye. Ubwo nibwo nzagenda. Ava kuri Farawo arakaye cyane. Iteka abwira Mose ati, Farawo ntazabumvira kugira ngo ibitangaza byanjye bigwirire mu gihugu cya Egiputa. Nuko Mose na Aroni bakorera ibyo bitangaza byose imbere ya Farawo. Uwiteka nangira umutima wa Farawo, ntiyareka Abisirayeli bagenda ngo bave mu gihugu cye. Nimwakirenze ijambo ry'Imana.